Wowe ntabwo wananiranye. Akareka. Ye baba we, Pate, wowe ntabwo wananiranye. Reka reka. Uyu pateri mubona asinda nabi. Ariko sindabona umuntu pateri, sindamubona yasinze. Ye baba, ntukamubone. Sure. Ntukifuza no kumubona gerayo. Uvuge make. Oya, ndavuga menshi, ndose hari ikibi nakoze? Nimba naragiye arankibyinira, si ibintu bisanzwe, ubwo nibyo ushaka. Nawe yarabyinnye. Gusa kubyina si ibintu bisanzwe. Siko babyina bazunguza ikibuno, uzunguza iki? Uzunguza umutwe cyangwa muri guhakana. Usa nta cucike wari wasinze, ariko umuntu murasohokanye ageze mu kabari ngo Oya. Uri Nari umuntu naniwe. w'umugabo. Nari Nari naniwe. Hari nka saa 4, nawe uyu nguyu twahageze n'ubundi yarangiye. N'ubundi nari nirangiriye. Gusa urabona Yaka yagiraga intege nke zo kuba yarara n'iyo ngiyo yanasinze, wowe ugakizwa cyangwa se ukarokorwa n'uko, ukarengerwa n'uko wowe uri muzima, nta kibazo. None abayobotse utubari kubyina. Byagenze ute? Umva, nta n'ibyo abaza, yaragiye nyine. Urabona twa tunuza abantu bicaraho gutya, aba araryamye, ubu urasinziriye, indaya ziba ziraje zikajya zigukora mu byanwa, zigukubita minsi. Oya, ariko mumureba. Esiteri aba araje. Okay, amahoro n'amahirwe nanone ku bakunzi ba Pastor Manase, ku bakunzi Yambaye b'Umurage za Family TV mwese. Imigisha itangwa n'Imana ibane namwe. Ingarukanye rero aba bantu babiri, ni abita inturi cyangwa abahirimbiri. Aya ntabwo turi inturi. Uri umuhirimbiri? Nkora ku jisho gutya neza, ahantu gutya hasi yayo, aho bita ku makana nkwano. Kumakwa na nkwano usa neza. Uyu umuntu azanye utu tuntu twa gutya twaraje imbere, batwita ngo yazanye imakana nkwano. Aya njye ntabwo twaje imbere. Okay, Pate. N'utubingo. Ko witegereza dusabe cyane. Mbona ndeba. Kureba turiya tubinga two. Uzaperereze. Cyangwa uvuze utubingo. Urwaye. Uvuze utubinga cyangwa utubingo? Ni utubinga. Ni utubenga. Ni Ubwo se wowe uri kumbona ko mbona ugira gutya, uri kumbona? Noneho ndi kukureba, dusabe wayaka, ni wowe ufite umugabo wananiranye, abandi barabera. Kubera wowe ntabwo wananiranye. Akareka. Ye baba we, Pate, wowe ntabwo wananiranye. Reka reka. Uyu pateri mubona asinda nabi. Ariko sindabona umuntu pateri, sindamubona yasinze. Ye baba, ntukamubone. Sure. Ntukifuza no kumubona. Arasinda agakabya akagerayo. Uyu Mbwiza ukuri ariko wowe. ntuzifuze kumubona. Mbega pateri! Agerayo. Gerayo, arenga no kugerayo. Egera hirya ariko. Uyu. Dosa. Agerayo. Dosa. Arenga no Dosa, kugerayo. uvuge make. Oya, ndavuga menshi, ndose hari ikibi nakoze? Nimba naragiye arankibyinira, si ibintu bisanzwe, ubwo nibyo ushaka. Nawe yarabyinnye. Gusa kubyina si ibintu bisanzwe. Siko babyina bazunguza ikibuno, uzunguza iki? Azunguza umutwe cyangwa muri guhakana. Usobona nta kibuno ufite. Kiheza. Ko Mana yawe! Ariko wowe dusabe si umubona gutya. Nawe arasinda. Njye ntabwo sinda. Ariko Okay, tubwire arasunda. imbyino ukunda kubyina wowe. Njye Ni imisundo. Wowe ko wari Ese wasinziriye. dusa nawe urebe comment z'iki kintu twakoze wowe na Esther, ubwo namutukaga, namutonganyaga, bari bati: "Se dusabe nawe kuko Esther arakwanduje, birarangiye urarundutse Sha, pe." Ni nawe wamujyanyeyo pe. Ma, Ntabwo nawe ari uzi we. kubyina. Nose kubyina we ntabwo wajya Warushoboretse. we ntabwo wajya ahantu. Banza wumve, warushoboye urugo yakayakunanira, bati niba Arya ngo ni iki bajya ngo nta ntuzi bazirika Wowe wari ku- wasinziriye. Ihene Wowe mbi ceceka. ntizikaye nziza. Zikaba Oya, kabisa. uyu nguyu nta cucike wari wasinze, ariko umuntu murasohokanye ageze mu kabari ngo Oya. Uri Nari umuntu naniwe. w'umugabo. Nari Nari naniwe. Hari nka saa 4, nawe uyu nguyu twahageze n'ubundi yarangiye. N'ubundi nari nirangiriye. Gusa urabona Yaka yagiraga intege nke zo kuba yarara n'iyo ngiyo yanasinze, wowe ugakizwa cyangwa se ukarokorwa n'uko, ukarengerwa n'uko wowe uri muzima, nta kibazo. None abayobotse utubari kubyina. Kubyina, reka nkubwire, ni umumama wa kugira ngo njyane nta Wimuvuga. Reka nawe mvuga. Wayobotse akabari wibwa ngo yakujyanye ku ngufu se? Oya, waza ati muze twisohokere. Rega umuntu aba agomba kuruhuka mu mutwe. Mbese wowe uhivuyemo akabivuga. Ze kubyina byaje bite? Se nivamo, nta muntu nishe, nta muntu natutse, nta cyaha nakoze, sininyariye na Igipfa ni uko Nabyo biri wigira. hafi. Kubyina. Ese ujya kwinyara wese byajya Oya, mu njye nta kantuze nanyweye kwibyina. Wanyweye iki? Nabonye comment ivuga ngo Wanyweye? inzoga. Ntabwo ari Nubwo ugira akazi. inzoga. Yanyweye. Ifite Rero kangahe? ifite 5.5. Oya, Uzi ko iruta na Petit Mützig. Oya. Ngizi Oya, yabayizanye. Egizo ni ikaze, ngo egizo ni ikaze. Ako kuri we izo ni Ni ikaze. ariko Ubwo numvise sindagaye. ariko mana we. Nawe karamuzunguje. Ahita abyina. Epfo aragusundira noneho na kano kabuno ke katariho. Umva pate, ndakwiyamye, ndakwiyamye, ntabwo meze nkaho ugera mu kabari Wintera ugahita ubwoba ariko, usinzira. wintera ubwoba. Ndakwiyamye. Uravuze ngo akabuno ke kameze nk'indi. Ariko dusaba azi no kubyina pe, ariko Niyo mpamvu nanga gusohokana n'aba bantu. Si ubwa mbere, si ubwa mbere twari dusohokanye. Tuzijyanire. None wanga ko tujya? None se ari reka mujye wumva ukuntu andenganya. Ejo wankozeho ikiganiro Wumve kwa ukuntu kaka. andenganya. Unkurenganya gute? Wumve ukuntu andenganya. Unkurenganya gute? Kuvuga ngo yabyinnye hari icyaha kirimo? Oya, oya. Eh? Mana, Nta cyaha kirimo. None se hari Niyo ikibi mpamvu navuze? Mu byo ibyo navuze si byo byari byabaye? Pate, Uriku oya, tuzajyana enda twongere tujyane. Ntabwo ninzanyenera gusohoka. Uzajya ujyana nande? N'ubundi nijyanaga ngasohoka Wamwumvise? nkagaruka none. Uzajya ujyana na Esther iyo muri kumwe, nabonye aribwo wishimye. N'ubundi nishimaga ndasubiza. Wijyana. Ako Mana yanjye. Adusa ikintu wowe nakubone, wowe uragenda ukigika ahantu ukanywa ukarya wenyine Uzaperereze. utishimye. Njyewe ugeze Ujye umpamagara twisubirire Njyewe? kwisundanira njye nawe. Mbega umuzungu we, mbega umuzungu ngo asinda nabi we. Ariko sha Hanyuma se twarasinze. dusa hanyuma guca no kuba igifura ariko. Iyi ni igifu. Urakazwa n'ubusa n'amazi kubona. Gusa ubonye ndakaye wowe. Arakwatatse nkabya n'akano katariho, mbona ushatse kuzamura kamere. Wamvuga gute? Pfa kuba ndi ibyo ngibyo mbere Akujya no mwabivugiye. kuganira n'abandi. Ariko dusa Biranyubaka. amaze Uzi ko kubyibuha. utaciye mu ishuri ngo wenda ube muri interina bakunyuzure usange nta kindi wakora Saba uretse kubayobora. banyuzuye gute? Dusabe se Nawe yajya rero muri ugushyigikira interina Pate. Kumushyigikira Kuvuga ngo ni ndi kumva ugifu. Ngaho reka ceceke ndi. Nabyo ni ikimenyetso Nabyo ni cyo ikikugira igifura. Oya, ntabwo Nanone ari Ni igifu. ikimenyetso cyo Ni kutiyakira. kuvuga ngo ni igifura, naceceka ngo ndose ubu Ni mbigenze. kuvuga na kajinya ariko. Oya, nta mujinya. Ngo turirimbire. Baririmbe. O Indirimbo y'Imana. Tereza nshuti, o Tereza. Na Ena. Ngo ushaka indirimbo y'Imana. Asusengera muri Edeni? Nta dini njye. Ntaye inka, nta nubwo wabatijwe. Okay, dusa. We. Mu kabari Esther ukunda kuvuga ngo yani ni kamatachini. Ariko ni kamatachini cyangwa ni kamatachini? Kamata chini. Chini. Sinumva riri siko yirese ubwo. Chini se di iki? Si chini ryo kuba hasi. Fata hasi. Ni ufata hasi ubwo. Kwa Fata wumva ariyo hasi. akunda, wowe ukunda iyihe? Njyewe so ibijema nibyo Nibyo Niyo washyiramo wabyina. amatangazo wabyina. Cyane. Niyo yaba ari ayo kubika. Oya. Igipfa nuko abantu bose ari kuyabyina. Pfa kuba mbona abantu bishimye, nanjye nkajyamo Kabisa. nishimye. Hanyuma ko babyina usanga bafate babiri babiri babyina, nta mugore n'umugabo. Nawe ujya ubishobora? Atabishobora kandi ari njye twabikoranaga. Yahamye inzoga ari nziza we. Niba inzoga ni nziza. Uyu dusaba yashaje ubundi yubitse umutwe. Nziza gute? Ari nziza ariko. Ni nziza. Ni nziza. Cya, Ahubwo dosa, Kigali ni mugisha. nziza. Gusa uburyo bakoraga cya gihe waje wambaye rw'icyatsi, dore madamu Yaka kugufatisha binagoye, nahamagaraga Yaka ngo akume ngo ya dusa ntabwo ajya agenda keretse kuri extra gusa, nareba ako gakobwa kumbi ngubitse aruzi gusa. Oya, ntabwo None ugeze ubwo kwamata chini no gufata amano wabishobora wowe? Ubu yabishoboye. Oya, ntabyo. Amano wayafata? Eh? Wapi? Wahirika Wapi. urukuta. Kuri urukuta. Ufate gutya. Akajya. Eh. Ntabwo waba uhari. Ahubwo pateri nkubwiye, Esiteri yakurwaniye intambara, iki ngiki cyaragiye kirasinzira. Gusa mwana wasinze mu kabari gute wowe? Ese banze wumve intambara yabaye, ikibazo cyawe Iyo ntabwo yari yasinziriye cyakuba ntabyo Esiteri aragukunda, Mana yanjye. Byagenze Sinzi. ute? Umva, nta n'ibyo abazi, yaragiye nyine, urabona twa tunuza abantu bicaraho gutya, aba araryamye, ubu urasinziriye, indaya ziba ziraje zikajya zigukora mu byanwa zigukubita minsi. Oya, ariko mumureba. Esiteri aba araje, aba arahahagaraye, baba baratonganye, baba baramututse. Sha, ufite umugore ugukunda pe, abakwicaye wowe baba barakurinze kuko indaya zari zihari. Imana wanyuze ingana iki zituma usinzira? Umva ngo Uzaramuri kandi uzaseka Yaka. Nubwo wowe urenze Uzaseka Yaka. Yaka. Ah, nibwo bwa mbere byaba bimbaye. Oya, n'ubundi byakubayeho. Oya, njye naje urumva njye twajyanye njyewe Noneho yanywaga nk'uta ubundi ubwenge bwawe bwari bwagiye ngaho ibintu kubyimena, uzi ko wari umeze nk'umwana kwimenaho ibintu, bakagusuka amazi turebe ko wazanzamuka, ariko akangutse yese azamuka. N'amazi ese basi nipatiraze kubyina we. Dore icyasekeje, akangutse yazamukanye murara ahita aza arabyina. Oya, ariko nawe. Nyuma y'amasaha 2. Shaka Nawe uzi kubyina? Dusabe twasundana. Ese basi bari nka sangahe? Oya, twari hakiri kare ariko. Oya, N'ubundi pati yari yahagiye yarangiye yasinda. Ariko Pati, ufite umugore ugukunda pe, yakwemera akapfa kubera ku bwawe. Murihariye ariko. Ese wowe Patari ntiwamukunda buriya we, tutabeshye? Pati afite isura nziza, kandi nkubwira ko mu kabari hari habaye intambara kubera isura ye. Bako indaya ziri kumurwanira. Ngo haje abagore indaya eshatu. Abaze nta n'ibyo abaze. Ntabyo ndemba. Yari yasinziriye, mva yageze ari kugona. Inda zikaza. Hari umukobwa wa mbere yaje gukora mu bisatsi, ahita agukubita ishyima, ahita agukubita urushyi rwo kwitama. Ubundi n'iki kiba cyaje gukora iki? Niko yavuze. Ntabyaze. Urushyi nyarushyi se? Yari yasinziriye. Ugeze kure, basigaye kukunyara. Kwishima esi ubundi cyangwa bakamukora. Amahitamo asubiye inyuma, Patera akaba ari hariya na Yakamwa na Oya, Rehani. cyakora Wahitamo nde? Patera afite isura nziza, mwabyarana umwana mwiza, ariko ahandi Nicyo mukurikiye. Afite agasura keza. Aramabi asa nawe ari indushyi. Ni indushyi ariko Namwe turi muri indushyi. Turi kuvuga ku isura. Kandi nkubwira ko twagiye mu kabari bakamurwanira. Bishatse kuba ko yakahagaze hariya yaba Nawe. Yaka na Patera bari hariya, wahitamo nde? Nahitamo Yaka, ariko Yaka kugira ngo nicane na Pateri si ukubera Yaka, ngo cyakoze Pateri cyamuvaho, icyororo cyiza pe cyamuvaho. Nta kindi cyamvo. Ntacyo. Ubwo rero aje abazenguruke nawe ngo afite rutumva inyumba yiwe, baraje ajye yijisho munsi yo mu nda guhonda iyo ndembo. Apa, ndembo. Ya, Pateri. Ako None se ko mfite amakuru ko Esther na wa mugenzi we Pateri Kiwingo. abarara hagati, Ngo abarara kandi bose hagati. ati hindukira, aho ahindukiye afite ikibana agahonda hirya iyo, Cyakoze ahindukiye ngira agahonda umugongo hirya wa musore Man, ibyo bintu urumva atari umwanda Oya, ubundi? Byabaye rero uri kugira ngo ubyemere. Sinakiwe ngo abyivuge. Kiwingu. Ariko urumva ari umwanda, Kiwingu. tubyemere. Kiwingu na Esther bagambanira abagabo. Umwe urumva iyo afite umugabo akunda, ntabwo ari njye wa mbere bari babikoze. Ariko nawe warabikoze. Oya, Esther yahise ambwira ati: "Wangegera we, uribeshya," nahita nguca uwo mutwe. Kandi nawe wari ufite gahunda Ariko yo kubikora. muryamye bisanzwe. Oya, yari afite na gahunda yo kubikora. Man, uretse Nta Pateri. gahunda nari mfite. Pateri. Uretse Kiwingu. None se reka nkubwire, Kiwingu nimba yarabonaga mpari yari gushaka ahandi arara. Si ubundi kuki wemeye ko barara hagati? Ubu ni kuki wabyemeye? Wari Wowe? kurarana Ni urebe ko n'umugore wawe. atagite baba bafite. Niyo baba bafite. Ubu rero ngo uzi ngo bagushimye ubwiza, ushobora kuhakura umugera amabere akakwanama. Oya man, ibyo bintu ntiwongere kubivuga. Nabivuga. Oya, arabivuga nibyo. Nanjye gusa ndabeshya. Ni gute umuntu utekereza Ugiye kubyemeza, ugiye kubyemeza. Ndabyemeza se. Kubera ukuntu uvugira mu migani, kubera bitanize, Ariko yabyumvise. ntabyo yumvishe. Rata. Uwo mugera arimo aravuga ni umuki? Umugera ni wowe. Yumva igicucu. None. None se ko mba ndi kubikubwira? Umugera ni sida nari mbitse. Ndayivuze. Arayivuze se? Sasa iyo Dore aho mugera. bibera iwe rero. Sibo Dore mugera nawe. Rata Pate, ibyo navuze, ubona abantu ari abavandimwe, tureke no kuba ari abavandimwe, abantu babiri baziranye kweri, bibereye hariya, bajya kuryama, nawe uriyambuye uryamye hagati yabo. Wambaye ubusa. Njye nta nubwo Uretse no kubatera nawe amashyari. Man, reka nanakubwira, njye nta nubwo naraye na hagati, nta nubwo naraye hagati, urumva? Waraye. Njye nawe niryamiye ku gatapi. Cyangwa igisambo. Gake. Ku gatapi. Are waraye ku Ay, gatapi. Njye nawe niraye ku gatapi Ntabwo hariya nari ku ruhande. Hanyuma Uretse urabyemeza, hanyuma wabaye. Kiwingo Ubu ndibaza iyo nzu yaguhindukizaga kureba bigenze n'intore gute? eshatu zigaramirije zose icyarimwe, n'intore y'umuzungu iri hagati. Noneho ko yasunikaga Kiwingo ngo yumvaga Ese basi? arishimye. Kiwingo nawe yarabyivugiye ati: "Nanjye ko mpari." Kandi Ni Kiwingo yabyivugiye ati: "Ko nanjye nshaka umubyizi, urampora iki?" Esther yahise amubwira ati: "Ndagukata iryo josi ryamari." Abanshyize hasi da, Kiwenga asigara. Impamvu Kiwenga yabivuze Bivuze yarabaye. ngo iyo hataba igitsure cya Esther, n'ubundi bari kwiyemera. N'ubundi oya wari kwinyara. Oya we, ubwo se urumva utari nk'isekuru yo muri karitsiye niyo batizatizanya? Wari ubizi ko ushobora usanga mu ngo 20 harimo isekuru imwe? Ndabizi. Bakaba bayitizanye. Nk'urugero nk'iyanjye nkayaga nawe yayitizanyaga n'umukobwa. N'umukozi wawe. N'umukozi wanjye, kandi nabizi. Nawe usigaye waragezeyo. Oya Ngerayo se, se gute? Ariko ujye dusabaza kuno mihanda Oya, naramurebaga. Nose uko nari maze Urumva? mbere niko nagumya nkamera uko nari meze. Warahindutse nawe, urabyemera? None narahindutse nyine. Imico n'imyitwarire byara pe. Sha, nanjye ejo bundi nakuyeho nkubona usunda tu. Nase guceza ntabwo ari ibintu birenze. Iyo umuntu yageze hasi. Hari ikintu ubundi ureba, Manase, Reka ukareba nkubwire. umuntu ukavuga ati: "Uno muntu kino kintu sinakimukekera." Yego. Ni nka kwa kundi Ese kera wowe bavuga ngo wari wasinziriye, kera wowe wabibonaga. Etonde, ah, njye Wowe wari mba medita. wasinziriye. Kera ni kwa Wasinziriye kera muze, wowe wabibonaga. Kera muri wanjye niwe wakoraga amakosa akaba ari njye bakubita. Noneho nkumva umukecuru avuze ngo: "Ivu rihoze niryo ryotsinzwe." Wowe ivu rihoze. Nta kibazo. Naza ukibambaza. Oya, niyo mpamvu. Ntibakubone rero noneho. Siko byagenda. Niyo mpamvu ntibakubone abazimu bagufasha. Oya, niyo sinzi kugendana nawe abazimu Oya, aho tuzaba baba. tugendana. Kandi wowe dore ikibazo cyawe ugira, nta banga ugira. Ejo mwahamagaye ka kajwi kugira ngo bazabafate videwo, mwari Oya we. Mwari mwararanye inzoga. Izo nzoga no, umva rero ukuntu uyu nguyu ngo yabararanye inzoga. None, Ziriya nzoga mwaraye munywa ijoro ryose. Ziriya nzoga twaziguze. Uyu nguyu aragenda abipanga n'uriya ngo ni operasiyo ngo gitona badukoze. Walayi uri narebye uriya videwo. Sinabonaga wa munyamakuru mwari mwararanye Speed Drone nyine yirukanka. yari yahara. No se yirukankaga atari uko uyu nguyu yagambanye na ka kajwi ngo badusange mu rugo, ariko nawe ntabwo yaducitse. Ese urundi rugo rwanyu ni kwa nigireyo? Niko nanjye niko Ariko ni nabibonye. urwa pateri nyine. Oya. Umuntu yaziho utabipanze ariko bigakunda. Ako se mana. Oya, Oya nyine, ndabaza wowe. Uriya ni ureba ruriya Uretse gusa, rugo rumeze nk'urw'abagabo babiri, njyewe na Nzovu. Umwinjira ariko ni uko Wowe uri umwinjira kandi Ariya ngo ni umwinjira kwa Nzovu se? Umwinjira naza. Niyo mpamvu se niko yinjira kuriya: "Pateri byuka, pateri byuka." Ahubwo muyaye nka roje bayisimbura nawe umunsi undi yaza akahara wenda tuvuge ko ari akago. Eh? Oya. Oya, yari hano. Ubwo se N'imiyenzi ariko hari umugabo urubamo. Ni wapi? Inde pateri ni iki? Njye ntabwo Dore se mba. n'umugabo araba ntabwo haba. None ndi umugore. None se kutahaba ko nta myenda yawe njya nkubona nayo? Rwose ujya mu cyumba cyabo? Yegora. Njyamo nyine. Ajyamo ariko nanjye ninzi iwawe nzanyinjiramo. Ariko ratadusa ari urwo rwa Esita n'urwa Dusabe, nibura urukanyakanya ni uruhe? Ni urwanjye. Mu kubaha se? Mu kuba Urwanyu nta ruhari, wowe uri umwinjira. Wowe rwari ruriho. Njye nta ruriho. None Njyewe nabivuze ko umugabo nta wawe basigaye Ariko birirwa Dusabe, bamukubita nk'abakubita Uzi ko Dusabe akadenesi iyo hariya. abuze yaka nta handi yatanga umubyizi. Uretse babikubwira. Basi Mana, Oya, kubagana cyane bite? None si cyo kigero ngezemo se? Nawe waje ni uzi ko Dusabe iyo nta yakuhari ko nta handi yatanga umubyizi. None nabitanga he? Nta n'uwamuha umubyizi. Oya, nuko naba mbishaka. Ndabona turebe. Nuko naba mbishaka. Nyine yakadahari hari undi waguha umubyizi. Nuko naba kandi nkubwira ko ari uko naba Ubishaka wamubona. None mbishaka namubona, none mbabeshye se? Okay, dusa. Ui. 912 gukuramo 13 ni kangahe? 912 gukuramo 13. 910 ni 80. 900. Si ugukuramo se? Ngako. Batakimukirize. 900. Na 12 gukuramo 13 ni kangahe? Hasigara 900, hasigara 901. Kubona umuzungu w'umuswa noneho birabisekeye. Abaseka ari aho ngaho. Ni ibiswa byo. Hasigara kangahe se Zo muzehe? kuki abakimenye kera? None se hano se sinari ngerageje? 901. Umwenda hambi wawe uri kumva ukuntu abavuga. Ndimo pateri. Mwenda hano. Pateri. Urase nenda hamwe nawe. Pateri. Yewe. Ubundi mu mibare ntihabamo kugerageza. Mu rurimi ho ushobora kwandika ukajya ubeshaho mu kwandika bagatorera tolerance, ariko mu mibare kwibeshyamo rimwe égale ko wibeshye 1000 rwose. Ibyo bibamo ariko. Nk'abakontabure ushobora kwibeshya kwandika zeru ku kintu runaka, wenda yari kubera miliyoni wihise ubigira 100,000. Kumva ibyo bintu niyo mpamvu umubare ho nta tolerance izamo. Icyo cyo nicyo. Nyuma dusa. Oui. 19 gukuramo 9 ni kangahe? Amasegonda 2. Hasigara 10. Aha wabyumvise noneho. Hanyuma 22 gukuramo 3 ni kangahe? Hasigara 19. Aha wabyumvise, ubu aba yaje. Biba bitangiye kuza. Okay, kabiri utanyeho kabiri ni kangahe? Kane si ubwo. Ibyo ntabwo- Wabyumvise, Pateri? Miliyoni igizwe n'imibare ingahe? 6. Igizwe n'imibare ingahe wowe? Njye ntabwo ndatunga miliyoni, ntabwo Nyine kuyibona yanditse muze ngo N'imibare. Ndakubajije niba itunze. Ingahe? Imwe. Ni imibare 7, Pateri. Miliyoni igizwe n'imibare 7, hari 1 n'amazeru 6. Ko Imibare tutaratunga 7. miliyoni se? Hanyuma ndakubaza, miliyoni ukuyemo 1 ni hasigara kangahe? Ya, sinabyishoborera none. Hasigara 999,000. Niko bimeze. Njyewe miliyoni Gukuramo 1. Hasigara 699. Mana yanjye. Akantu rero, ubu iyo urwaye ujya kwa muganga cyangwa bazana veterineri? Gusa simuvuze ngo ni miliyoni si amazeru 7. Nyine urwaye ujya kwa muganga cyangwa ni veterineri usanga mu rugo? Bazana, njya muri privé wowe. Nta mituweli ugira? Ariko ni veterineri Ndayifite. bagushakira. Kugira ngo nyine njye mu cyiciro, mva mu kindi njya muri privé. Ubu amafaranga amaze kuboneka. Sibyo? Bye. Sha, waranakize.